Imfunguzo zawe, funguzo ya mariage. Haleluya, funguzo haleluya, y'iterambere, haleluya. funguzo Ndazakiriye zifite Mana, umumaro. ndazakiriye, Reshekere mandoria. ndazakiriye. Akazitiro bari baragushizemo, Haleluya. Imana ikagukuyemo. Haleluya. Imana ira Yesu, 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 Yesu. Oh my God. Imana iri kumwe nawe, humura, Imana iri kumwe nawe. Imana Icara ishimwe. utuze, igihe kirageze mu izina Reshakotele. Hallelujah. Retitalasikirima egare jenobayifosaidomeni my gloria reshekere mandoria. Wategereje Uwiteka, ndagira nkubwire inshuti y'Imana, Imana igiye gukora iby'ubutwari. Iyi ntebe bayigukuyeho, bashaka kuyigukuraho, ntabwo uzayivaho. Imana irakurwaniriye, Imana iguhagazeho. Mukobwa, icara ku ntebe yawe usezerane. Imana igiye kumva gutaka kwawe, amarira yawe Imana irayabonye, amarira yawe Imana yarayumvishe. Hallelujah. Imana igiye kuguhoza. Reka nizere ko mumeze neza cyane, nshuti bavandimwe, mwebwe mudukunda kandi mudukurikirana gatanu kuri gatanu, umunsi kundi. Mwebwe mukurikirana ibiganiro byacu, by'umwihariko mwebwe mujya mudusangiza ibitekerezo, reka dushimire cyane ku buryo budasanzwe abantu bose bakanze subscribe, ndetse namwe mureba kuri buri nkuru yacu, mu by'ukuri mugashyiraho ka kantu k'agakumwe kitwa like. Ni ukuri Imana ibahereza umugisha, turabazirikana. Urwo rukundo n'urwo rugwiro bituma mu by'ukuri natwe tunezezwa cyane no kongera kugaruka kuri kamera kugira ngo nanone kandi twongere tuganire. Murimo murabona kuri kamera zacu mutumirwa, nanone kandi twongeye kwakira uyu mugabo, mujye mumwibuka cyane, kandi ni umugabo mwiza rwose, n'abakanda n'akanyenyeri mu by'ukuri baba bakoze, kuko ni umugabo urimo amavuta y'Imana. Yesu ashimwe cyane, mwene da. Yesu ahimbazwe. Yego. Amazina ngende Jean Paul, umwe amazina ninde? Ni Butumwa Bwiza Yesaya, abenshi bazi kuri Bohora TV gatatu. Yes, ukaba n'umwe mu bahanuzi Imana ihagurukije muri iki gihugu. Yego. Prophète, ariko ntucyongeraho ga prophète, kuko nagiye nkubwira ni kariya kantu gasa naho benshi bagakoresheje mu buryo butari bwo. Nta n'icyo ritwaye rega. Prophète, pasitoro, umuhanuzi, ahubwo bikoreshwa gute? Ariko ntacyo bitwaye. Ntacyo bitwaye. Okay, reka ibyo tubirenge. Turakwakire mu kiganiro. Murakoze cyane. Duherukana ubwashize urimo utubwira amagambo yo mu gitabo cyo mu Kuva mu bihe bishize, utubwira uti nuko ananiwe guhora amuhisha. Ananiwe. Ananiwe. Ubu noneho kandi mwoka byaramwe, uje kutubwira ko yaruhutse. Ubu n'ubundi ndi mu ijambo rivuga ngo kwihangana bitera kunesha. Kwihangana bitera kunesha. Ndagira ngo dusenge Imana, uhagurukire muri ayo mavuta. Yego. Uri Data wa twese mwiza, ahabwa icyubahiro. Tugushimiye nk'abambaye inyama n'amaraso, ariko tugusabye ngo Umwuka Wera akorere muri twebwe, aduhe ibyo kuvuga bihagije kandi biri buze gufasha abantu muri ibi bihe, Mwami, bikomereye umugenzi, haba mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'ubugingo. Satani agenda acogoza abantu mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko turakeneye imbaraga zawe kugira ngo tubashe gutsinda no kutananirwa tukigenda. Urakoze Mwami Yesu, uhabwa icyubahiro. Mva gusenga, tukuragije umuntu w'inyama n'amaraso Yesaya Butumwa Bwiza, ngo uhanurire muri we, mu izina rya Kirisito Yesu, amen. Karibu cyane. Murakoze. Turaganira ku ijambo ry'Imana dusanga muri Zaburi ya 40, umurongo wa kabiri. Haravuze ngo: "Nategereje Uwiteka nihanganye, antegera ugutwi yumva gutaka kwanjye." Nategereje Uwiteka nihanganye, antega ugutwi kandi yumva gutaka kwanjye. Gutegereza Uwiteka, gutegereza Imana, ni uko udakwiye gukora ikosa ryo gucogora kuva mu bihe wamutegerezagamo, kuva mu bihe gutegereza Uwiteka wihanganye ni uko hari ibiba bikugerageje, hari ibiba bikugerageza, hari ibiba bikubabaza, hari ibiba biguhungabanyishije. Ariko nagira ngo nkubwire ngo nategereje Uwiteka nihanganye, Uwiteka nawe aransubiza. Ndagira ngo nkubwire, inshuti y'Imana, ntabwo nzi igihe umaze utegereje Uwiteka, ntabwo nzi igihe umaze utegereje amasezerano yawe, ntabwo nzi igihe umaze utegereje icyo Imana yavuganye nawe, ariko uyu munsi, haleluya, Imana igiye kumva gutaka kwawe, Imana igiye kumva gusenga kwawe. Ijambo ryarambwiye ngo hamagara noneho hari uwagusubiza. Imana ishimwe cyane. Dawidi aravuze ngo nategereje Uwiteka nihanganye, Uwiteka aransubiza, Uwiteka yumva gutaka kwanjye, Uwiteka yumva gusenga kwanjye. Wowe udukurikira hano kuri izi televiziyo zose, Imana ikugirire neza. Reshekere mandori ya sikantomerima, ngo nategereje Uwiteka nihanganye, ngo Uwiteka yumva gutaka kwanjye. Hari igihe umuntu abamo, hari ubuzima umuntu abamo, gutegereza akumva uracogoye. Urugero, ushobora kubwira umuntu ati nsanga aha, akamara umwanya munini cyane atarakugeraho. Hari abantu kubahiriza igihe bikagorana, ariko ni ngo ijambo Imana, icyo Imana yakuvuzeho, icyo Imana yagusezeranyije, Imana izabisohoza, Imana izakugirira neza. Nje guhanurira umuntu muri uyu mwanya umaze igihe ategereje, nje kubwira umuntu wumvaga yihebye, nje kubwira umuntu wumvaga Imana nkaho itamuzi, wumvaga Imana nkaho yarakwibagiwe, ariko ijambo riravuze ngo nategereje Uwiteka nihanganye, Uwiteka nawe yumva gutaka kwanjye. Hallelujah. Hari abantu watakiye ntibakumva, Amavuta. hari abantu wabwiye ntibakumva, mu muryango wawe ntibakumva, aho washakiye ntibakumva, aho uvuka ntibakumva, mu kazi ntibakumva. Ariko uyu munsi ukimara kumva iri jambo, ushobora kuba uri muri ofisi, uri mu modoka ugenda, aho uri ni wowe uhaze, ushobora kuba uri no mu bitaro, yewe wumva bikomeye, wumva ubuzima bwakurangiranye, ariko uyu mwanya ahantu umaze igihe utegerereje, hari ahantu umaze igihe utegerereje, reshekere mandoria. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo uyu munsi Imana igiye kumva gutaka kwawe, uyu munsi Imana igiye kumva gutaka kwawe. Kandi iyo Imana yumvise gutaka kwawe, ni uko icyo uri kuyibwira Imana iracyumva. Ndagira ngo nkubwire inshuti y'Imana, ibiri kugutakisha birahari. Hari umurozi utumye utaka, hari umunyamagambo utumye utaka, hari mu kazi diporome yawe yateshejwe agaciro, ariko Imana igiye kumva gutaka kwawe, Imana igiye kukugirira neza cyane. Ibiri gutuma utaka birahari, ariko Imana iraje, Imana igiye gukora iby'ubutwari. Haleluya, haleluya. Amen. Imana ishimwe kandi Imana itugirire neza. Haleluya. Ngo nategereje Uwiteka nihanganye, ngo Uwiteka yumva gutaka. Oh, Imana ishimwe, Imana itugirire neza. Ngo Imana yumva gutaka kwanjye. Mukobwa, Imana yumvishe gutaka kwawe. Mugabo, Imana yumvishe gutaka kwawe. Haleluya. Musore, Imana yumvishe gutaka kwawe. Nubwo hari abantu watakiye ntibakumva, bakumvira ubusa, ariko uyu mwanya Imana yumvishe gutaka kwawe. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Ndi ku ijambo rivuga ngo kwihangana, haleluya, haleluya, bitera kunesha. Iyo uhagaze ahantu, iyo utegereje umuntu, niyo ugiye kwaka serivisi bagatinda kuyiguhereza, ushobora kugira ngo bakwirengagije, kumbi ni isaha yawe itaragera, kumbi ni igihe kitaragera. Ariko musore, icara ku ntebe yawe ukore mariage, mugabo icara ku ntebe yawe, urugo rwawe rugomba kubaho, abana bawe bagomba kubaho, abana bawe bagomba kwiga. Abari bazi ko bazaguhirika ntibizashoboka. Imana iraguhagurukije, Imana iraguhagurukije. Haguruka mu izina rya Yesu. Reshekere mandori ya sika do pifo sansomeni maigome. Imana ishimwe cyane. Ngo nategereje Uwiteka nihanganye, Uwiteka yumva gutaka kwanjye. Je tutandome maigome. Imana itugirire neza cyane. Ndagira ngo nkubwire inshuti y'Imana, ntabwo uri buhirime, ntabwo biri bukurangirane. Icara ugubwe neza, icara mu rugo rwawe. Haleluya. Mugabo, urugo ni urwawe, abana ni abawe, umugore ni uwawe, akazi ni akawe, ni akagambane kari ku buzima bwawe. No bariyeri bari barashyize hagati yawe n'amasezerano, Imana yegejeyo. Tambuka mu izina rya Yesu, akigubwe neza. Imana irahari. Retitando my for side minima je tutando minima igom. Nubwo wabonaga byari bikaze, Imana iri kumwe nawe, Imana iri kumwe nawe, Imana iragushyigikiye. Haleluya. Uhereye uyu munsi wa none, nushaka uhamagara umuntu, nushaka umwandikire, serivisi ugiye kumusaba arayiguhereza, serivisi ugiye kwaka bari buyigukorere mu izina rya Yesu. Haleluya. Ntabwo uzongera kwirengagizwa. No, uburinzi bw'Imana bukubayeho, uburinzi bw'Imana bubaye ku buzima bwawe, uburinzi bw'Imana bubaye ku masezerano, uburinzi bw'Imana, inzozi zawe Imana irazishyigikiye, inzozi z'urugo rwawe Imana irazishyigikiye. Ndagira ngo ngutangarize ngo Joseph bamwitegereza akiri kure, baravuga ngo dore Karose araje, nimuze tumwice, tumutemwe ruriya rwobo. Ruriya rwobo ntabwo uri burugwemo. Yego. Urwobo rw'amarozi ntabwo uri Imana burugwemo. ishimwe. Urwobo rw'akagambane ntabwo uri. uri burugwemo. Hallelujah. Urwobo rwo gutotezwa ntabwo uri burugwemo. Imana ishimwe. Haguruka mu izina rya Yesu, haguruka mu izina rya Yesu. Imana iraguhagurukije kugira ngo nawe umuryango washakiyemo, umuryango uvukamo, Imana iguhaye agaciro mu izina rya Yesu. Imana ishimwe. Reka dusenge. Mana, ndagushimiye. Hallelujah. Sengeye umwene data yumvaga yari yihebye, ariko ndasenze mu izina rya Yesu ngo nategereje Uwiteka nihanganye, ngo Uwiteka aranyumva, ngo Uwiteka yumva gutaka kwanjye. Urakoze Mwami Yesu Kirisito, amina. Wari urwaye ariko Imana ikugire neza. Hano ni kuri Bohora TV 3 ndetse n'izindi televiziyo turi kumwe hano hose. Imana ibagire neza. Nimero yange ni 073 49 60 85. Murakoze.